executive uyu murenge wa Bumbogo ubwo akazi turagakora nkuko twakavuganye kambere karashira batwongera kandi imodoka none ebyiri byo twakavuganye abandi bamwe mu basore bakora akazi ko kwikorera bazwi ku izina ry'abakarani barimo gurira yo kwarika ngo nyuma yo kugirirwa imbohe mu murenge wa Bumbogo bavuga ko bakoraga akazi ko gupakurura imyaka cyangwa se ibiryo birimo guhabwa imiryango yagizwe ingaruka na coronavirus muri iki gihe bose basabwa kuguma mu rugo ngaho bari barimo kubikora mu murenge wa Gisozi bakaza kuvanwa muri uyu murenge wa Gisozi bakerekezwa Bumbogo bagakora amanywa yose ndetse bakarara banapakurura muri uyu murenge wa Bumbogo ibyo bari bakuye muri uyu murenge wa Gisozi ahakusanyirizwa ibiryo byo mu karere ka Gasabo ngo bamara gupakurura bagahabwa amafaranga bita intica ntikize ndetse n'imodoka yabatwaye bari babemereye ko ngiraza kubasubiza ku Gisozi aho basanzwe batuye ngo nyamara imodoka bamara gupakurura ntibasubizeyo kuva icyo gihe kugeza magingo naya aba basore baracyibereye Bumbogo ngo kubera yuko kuhava bitashoboka urw'amaguru dukore hara kuri kafe ubwo ngubwo twebwe yahatuvanye ajya kuduha akazi nyine ko gupakira ibiribwa by'abaturage nyine ibingibi kubera iki kiza hanyuma twebwe tujya kugira gute gukora akazi bisanzwe turamaze turavugana tuvugana amafaranga tumaze kuvugana amafaranga turagakora akazi ka mbere hanyuma havuka kandi kazi nako turambwira ati mbere kugakora haduha nk'amafaranga yambere uko urabona n'imodoka ebyiri twapakiraga none hagiyeho izindi ebyiri ugura twongera nka ya yandi arabyemera tukagakora twapakuriye mu buri kagari kuri murenge kose twagashyizeho ibiryo twakoze kuva nijoro saa tatu z'ijoro kugeza none ahangaha saa kumi n'ebyiri za mu gitondo saa kumi n'ebyiri saa moya gutyo nibwo twarangije akazi batugeza ahangaha ku murenge twishyuza amafaranga yacu bati ntayo dufite amafaranga make kubera iki se kandi twavuganye amafaranga menshi ayo twavuganye kuki mutaduha ati twebwe ntayo dufite tubuze ukuntu tubigenza amafaranga turayemera ayo baduhaga twabyara ibihumbi ijana gutwara abantu benshi babibona hanyuma batwemera ko badugomba kuduha ibihumbi mirongo inani urumva mirongo inani tubuze uko tubigira turayemera turababwira rero ngani mutuvana ahangaha dore twaraye mu kazi turananiwe twapfuye urupfu rubi twabona amatoni n'amatoni buri kagari rebwa buri kagari kuri uyu murenge hose twahagiye mutujyane nabyo banga kubidukorera ubu turi aha ngaha ku zuba tuzategereje ikibazo tumeze kandi twavuganye nawe araduhakanira nuko tumeze neza ariko twahuye n'ikibazo cyo gukora akazi tukabona amafaranga atuzuye mu badusanze ku Gisozi kuri kafe do Gisozi wa Gisozi badusanze baratubwira ati muze tubahe akazi hano muri Yerika noneho baduhaye akazi twara abantu icumi akazi turagakora twavuganye nabo amafaranga buri modoka twafatanye ibihumbi 2025 niyo twumvikanye noneho dukora imodoka ebyiri tuzirangije batwongeza izindi ebyiri imodoka ebyiri n'ibihumbi senkani batwongeje izindi modoka ebyiri turazikora nazo turamubwira ati iza mbere twazirangije iza kabiri nazo uraduha amafaranga nk'ayo waduhaye ku zindi modoka ebyiri twarangije turangije kuzikora kwari ugupakira no gupakurura tubijyana kuri buri kagari k'umurenge wa Bumbogo turangije kubigezayo tuje hano kwishyuza kuri uyu murenge wa Bumbogo babaduhaye amafaranga ibihumbi 80 twumvikanye ibihumbi ijana batubwira ko hari abandi badufashije abantu batandatu ngo babahaye ibihumbi icumi ibyo bihumbi icumi twababwira ati byibuze niba mwabahaye ibihumbi icumi muduhe 90 ubundi mwana twemereye na transport ituvana hano ku murenge wa Bumbogo idusubiza kuri kafe aho twavuye imodoka twategereje batubwiye ngo iraza ariko kuva iryo joro twarangije saa kumi n'ebyiri za mu gitondo twarangije nijoro imodoka ntabwo irazana n'ubu ngubu saa hizi wa muhumu dusanze aha ngaha icyifuzo twari dufite ni uko twashakaga ko
kuko amafaranga iyo baduhaye twayakiriye twanayasinyiye twashakaga transport ituvana hano ku murenge wa Bumbogo idusubiza ku murenge wacu wa Gisozi kuri Kaveno twaturutse basi baduhaye transport batugeze mu rugo amafaranga twamaze kwakira yo ngayo amaze kwakira yo ngayo batugeze basi no mu rugo tujye kuryama twananiwe twaraye mu kazi abana tumeze nabi mbese icya mbere nta muntu wemerewe kugenda n'amaguru muri iki gihe cy'icyorezo icya kabiri ni urugendo ni rurerure cyane ni uburyo tunaniwe ntitwanagerayo ntabwo wagerayo n'amaguru yiyicariye mu modoka ye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge tayigendera ngo kubera yuko arimo kujya gushaka ibyaha abaturage b'uyu murenge bashonje hakwibazwa uko bano basore bagiye kuzaba muri uyu murenge wa Bumbogo mu gihe bavuga ko nta n'amafaranga y'ubukode bafite ndetse n'amafaranga bishyuwe ubwo bapakururaga ibi biryo ngakaba ari ntica ntikize batabasha kuyakodeshamo ngo banayarye aricyo baheraho batabaza tukaba turakomeza kuvugana n'ubuyobozi burebwa n'iki kibazo dore ko bo barimo gutabaza kugira ngo babe bareba uwabarengera. Ni inkuru ya Semigabo Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi Ibumbogo mu karere ka Gasabo BTN TV.